dufite abuzukuru tujye kuririmba mu busitani nibatwite basaza badakwiye ibyo barimo tubaseke nitugira imyaka 70 tubyinire mu ruganiriro nk'abana ba 16. Ndashaka umukunzi uzatuma duhinyuza ko muvinyo usaza uryoha. Tuzakundana mu buryo njye nawe twarimye ntitugendere kuri ubusanzwe bigenda gutya. Utugambo twiza no gutembera guhoraho mu mpeshyi turutse imirimo. Umwe uzatuma numva nakwirirwa mu rugo kubw'udupapuro tw'udutima yanditse. Tubwirana dute? Ndashaka umukunzi uzatuma duhinyuza ko muvinyo usaza uryoha. Tuzakundana mu buryo njye nawe twarimye ntitugendere kuri ubusanzwe bigenda gutya. Utugambo twiza no gutembera guhoraho mu mpeshyi turutse imirimo. Umusatsi nutangira kuba umweru dushaje agira ati wakoresheje irihe banga. Tubayeho dutese. Ndashaka urukundo ruzatuma duhinyuza ko umuvinyo usaza uryoha. Tuzakundana mu buryo njye narwo twarimye ntitugendere kuri ubusanzwe bigenda gutya. Utugambo twiza no gutembera guhoraho mu mpeshyi turuhutse imirimo. Ndashaka urutazaba nka Teta, wa mukobwa ushaka pizza ndetse na iPhone. Umunsi umwe bari njye umutwara mu modoka ndabikore, murambe tube dutuje mu rugo dutera urwenya, ntatume guhishanya ibi byateye birango mu mbuto twateye. Nimba umugabo nanjye nzamukunda, hamwe bizaba byoroshye ko nakwasisha urwembe kuruta uko nafata icyemezo cyo kubivamo, ntazabeho nk'abandi bagore. Mu gihe cyabyo, nimba umugabo nanjye nzamukunda, hamwe bizaba byoroshye gusaza nzana itoto kuruta uko nafata icyemezo cyo kubivamo, ajya ahora yinusha urwara ngo arebe ko atari mu nzozi. Kumufungira imisatsi igihe itameze neza, kujya hanze mu ijoro nkamufata akaboko mu mwijima, kujyana gukora imyitozo ngororamubiri, kujyana kureba umukino w'ibyamamare, kujyana koga ku mazi magari no kwiga ibishyashya, kwibagirwa ko dushaje nkamubwira ko ari mwiza kuruta ikindi gihe cyose, igikuru tugasenga Imana ngo idusegure ibyiza. Ubusanzwe ndihagije ariko hari ibyo kwifuza kutasimbuka. Wa wundi mu rukundo ntazashyiramo imbaraga akagenda gake ntagenda gake akabona kwihuta. Uwo gushaka ko turambana bizaruta gutekereza ko umwe yatabaye undi. Ya minsi tukiri imitomba ndayikumbura, nta burambe muri ibi cyangwa biriya, nta kintu na kimwe kibi tuzi nkitekereza ko iyo muhuye mu rukundo wese biba mabi. Uwa mbere duhuye bisa n'ibiramye kumwe abakundanye bwa mbere bimera, gutekereza ijana ukumva ni mike nk'abandi bose ntabura udukosa ariko akamba kumva ndi rurangiranwa. Imyaka ibiri yari iyo kumuvoba ibikosa ari bundi wo muhahise we akaba mwiza ku maso no ku rupapuro ku munwa ari mama w'ikinyoma. Kugeraho uhinduka mpinduka, nunyereka kutabyitayeho nanjye bibuko. Wanga kumvugisha ugendeye kuberuka twisanga tutakivugana. Icyo dukora ni ukurebanira bucece amashusho twashyize ku mbuga, unera ku kagozi ko guhambiriza nkunera mu ngata yo kwikoreza. Mbega dusigaye tubona ibyo twasezeranaga muri filime z'Abahinde gusa. Byose mfite ninjye n'unkunda wa mbere ninjye gusa ntibihagije, nta mwiza wakwihobera. Yego ubu ndacyabuze cyane, ndi guhiga amahera, igikundi cyandi inyuma ndi kugishyiramo intera, ariko nibuka ko n'ayo majoro atari kera, n'igihe cyo gushinga ingo kizamera. Umvize inkuru Kirima kizirima mama hatana nsoro bihembe bagiganira nyangu ugi bigezaho bombi bamuronguriye ijoro rimwe bwimba akaba yamubanje amezi 9 ashize acika amahera birasanga rwa Kigali bihabyarira mugabo mu nka nyiraza zirimo babana karamata. Nyarwo yagenda arihuye karuretwa imanzi y'uburunganya munyaga magana amapfizi agapfana umurinda umugabo rwa Kigenda mugabo ugenda ishyamba ageze kwa Rusenga asanga yagiye nk'ejo. Ararana kibero cy'ubukumba w'Urusenga atsindiwe kibero ati umugabo wandayeho ntakomereka ntunziga turajyana. Bageze kwa Mazima k'ababana karamata, nawe Nyiramata azava intebe kwa Rukara atahiga nyina Rukara kwa Ngara. Nibyo biroroshye kubivuga ariko buri gihe biza bitandukanye. Byoroshye nko kunywa amazi kubona umushya ariko bisa n'ibigoye nko kuroba ifi mu giti kubona uwo nyawe. Gusa nk'izina ry'iki gihangano ndashaka urukundo, nsifuza ko tuzaba turi kumwe no mu bundi buzima. Mu gihe tukiri bato ntibibe gusa gutizanya amarangamutima, nitunakura mutima ntirizasimburwa na wa mugabo we. Nituba dufite abuzukuru tujye kuririmba mu busitani nibatwite abasaza badakwiye ibyo barimo tubaseke. Nitugiye imyaka 70 tubyinire mu ruganiriro nk'abana ba 16. Nituba dufite abuzukuru tujye kuririmba mu busitani nibatwite abasaza badakwiye ibyo barimo tubaseke. Nitugiye imyaka 70 tubyinire mu ruganiriro nk'abana ba 16.